Hello, hello, my people. Mumeze mute. Nizere ko mumeze neza. Kuko mu bizi najya mbatindira. Uyu munsi noneho ngarutse. Ngiye gusubiza undi muntu wambajije muri comment kuri WhatsApp. Ambaza uburyo umuntu yahamagara umuntu ari kuvugira kuri phone ariko akabibona ko bari kumushaka. Ndetse ni ukuvuga ngo icyo uramutse kuvugira kuri phone undi muntu agukeneye akaguhamagara phone igacamo nawe ukabibona ko aguhamagariyemo. Hari abo byanga, hari abo bikunda, abo byanga rero, stay tuned mugume kuri iyi channel, mbereke ibintu twikorera n'uburyo wabyikorera nawe, bajya baguhamagara kuvugira kuri phone, ukabona nimero y'umuntu ugushaka. Twagiye. Ikintu cya mbere ukora ujya ahantu hamagarira. Abanditseho ngo phone, ntiwahangara kuri njyewe. Ukahakora. Deni iyo amaze gufunguka icyo ukora za hano hari utudomo dutatu hano hejuru 3 dot ukajyanga muri settings ukakora like this noneho ugeze muri settings utuntu twose turatwirengagiza wowe akantu ujyaho ujya hano kuri calling accounts niho ujya wagera kuri calling account ugahitamo simukadi ushaka kubishiraho ishobora kuba kuri MTN baguhamagara uri kuyivugiraho ukabibona ariko kuri Tigo bataguhamagara ngo ubibone uhitamo simukadi ushaka kubikoreraho njyewe rero aha nshaka kubikorera kuri MTN ni iyi ya mbere urahakora iyo ugeze hano urabona hari utuntu tune hari ako bita fixed dialing numbers hari ako bita call forwardings hariho ako bita call barring then hakaza n'akandi bita additional settings ujya hano kuri additional settings ugategereza ika reading settings urategereza aha sasa rero kubibona urabona ahangaha handitse call waiting bivuze ngo gutegereza umuntu uri guhamagara cyangwa se guhamagarwa urabona handitse during a call notify me for incoming call biravuze ngo ndamutse ngiye ndi kuvugira kuri phone kabona notification igaragaza ko hari undi muntu unshaka kuri phone kindi wakora uhita uza hano kuri aka gafresh ahangaha ukafungura ategereza updating settings kimara kwafungura gutya biba byakunze iyo uri kuvugira kuri phone umuntu aguhamagara akakubona sawa by'uyu munsi byari ibyo mutegereze indi video bitewe n'icyo abakunzi bacu badusaba niyo video tuzajya dukoraho murakoze bibusa kandi subscribe na akunda za kuri YouTube agira YouTube ukaza hano muri search box ukandikamo Joseph Maker gasashinga ukimara gusashinga dore channel cyano niza ku mwanya wa mbere dore ngiye bayikirikaho tegeze bitewe na network kimara kuyikirikaho icyo ukora urabona nyine ngiye kuyandikira no yanjye tu urabona ni cyano yanjye hari ama video ya ukareba kare mu ma video ariho iyi niyo meruka kwa uploadinga noneho iyo usanze utarakoze subscribe uhita ukora subscribe ugatanga comment ugakanda like ibintu bikaba 1